Deje buriane ategura operasiyo. Ngo yo kugira gute je gushirisha mu yago. Yo kumutega umukobwa, umukobwa akazajya kwa yago bakaryamana, bamara kuryamana umukobwa agatega iki telefone yago agafata video yago ari kugira gute ari kwihaka byise. Mvugira ngo akabyise. Akwibyiza ubura. Nuko rero. Urumva? Deje brada mwemera amadorari 500. Yarashoye inyungu ikava he ari muri ya gahunda ngo yago yavuga ngo yo kumuzimya no kwihorera Brianne yabanje gutegura ngo umushinga ngo akamukango ndi kuvuga abantu bakibuka aho umukobwa amadorari 200 ambwira ko video nayizana turasa isigaye ari azamuha kwa 200 ya gatike ka make up no kumva ko nyine kiraka gihari koko kiraka confirma ko kiraka gihari agahindura ga parfait kugira ngo na arabashe kureshya yago nibahure agazavuga ati aha ni sawa cyane vraiment c'est bon wanyimenya magani bitinzara amuri kugira aravuga ati aho kugira umuntu zo gutera kabyiza inkuyu nguyu mwikura ko barudumba 300 dusigaye ndakarindwa muwe nabivuga Romva ubwo DJ Brian aho yicaye aziko rwose raporo mukanya nayo mugezeho iyo video yake kuri cyashaka mbiye mutumye gahuga raporo video yo kuzana ubwambure bwanyarwaya Romva umukobwa aravuga ati nuko kuri kwimana yazana nteye nkabiri cyo yamasahaya tiburya uri amadeje nubwo uri amukinyi yajyagayo atubwira nange njya nkina ati nigererayo ati yakinaga mu kibuga akanakina nahangaha atari kugiye noneho burya ku gitanda ndakina ntibagarure imbanzamo kawe nange si agateka terakashaka wewe honzi wowe ukuvita baguye wowe akakanyu tanye ugafata wajya kurure ya muntu atoza amashoti ntera ndacyo bera ati kugira nyabese sama ka video cyangwa audio igaragaza umuntu muriho nkumva Brenda abanyatwite simushinja abeshyera yago uko buretse gato nange ndabivuga bise no bararyamaze n'abantu babiri uzu gutundo wa guteye inda wati ko nzo mwango wati gisura n'amishinaga munye musekere yego ngo wavanze inzoga nyishinaga munye musekere arega no rutokirwaho wamenyere gukomora uraruhinye nese no bararyamaga n'abantu babiri wamenye gute kari yago yaguteye inda utarakoresheje DNA test ni kumwe na Samuel ubu kuri zaryeta umwana uzabyara shaka zaryeta umwana uzabyara niko urumeze neza niko uko gushaka kugira nzavuga ibya bihe bya kari murori burende ni ndayisaba eh uri ndani karo mwe na kano kaje jo bundi ni sabwe ari ndayisaba uvuze pio ni kabya gutwara iki kara tujya mu mujyo rubingi saka ariko twiyise byagutwara iki eh asi mujyo uyu mujyo winjiye mu ryari uyu mujyo eh uje kuguma mari kuguma 2019 2019 warakoroheye sha no uvukemo n'umworoheye kaswe kaswe je waruvuye mu cyaro nza kuturamo uziko naza kavukire zahunze none ubaze kavukire zarahunze nje uvuye mu cyaro none byagenda ute byaragoranye cyane sha byaragoranye nyine urumva abantu benshi babikomeye hari giye uza akomisa yemera bazi akurangira nk'inzu ya fake nk'uko iki guys inchi nizo zivamo zitagira prof bona rukuntu izo bariva nijoro yako ryavuye no mu minsi isanzwe aho nijoro akaba cyo bita agent transpiration iki kwa kunduru meruza evaporation ani none aho kuma bahatarama batajya amabati agera buryo bitoyo nanga bikagenda biza abantu kasumuka abantu bamuze zitagira prof ubundi bintu zabiza mu gitondo kandi bwi mvurigwa gatonya ikamurukana n'imirango yo ni challenge ya mbere ya kabiri ngese inkundi modoka kuka kenshi niyo ngeye ngiye tuvuge mu rugo nk'umusanze sinkunda kuvuga mu rugo hahanyaho nkavuga umusanze kumusanze uraharenga asindwe rero siza ariko ntabwo nyari rusize kumusanze uraharenga udakomeretsa mugenzi wawe nyine no kuvuga umusanze kamvuga ibyo mvuga iyo ngiye umusanze ugwa mu kazi cyangwa se mu bindi cyangwa se njye ahandi mfite amafaranga menshi ngiye ntega moto kandi moto akenshi ngiye niyo ntege mfite amafaranga uko ni Kigali urumva Kigali akenshi gihendutse ni ugutega ari amabisi moto z'i Kigali zirahenze byarangwe ko ngiye nagiye muri bisi rimwe
ubwo ntangira gusitaragoringana na transport ko birumvikana cyane kuko ahantu uva ahantu uva iyo ugiye muri bus ugiye none n'ibyo siri gusubira inyuma ubwo se bus waho ndinagi hagera ni taxi genda rimwe richo ni taxi genda rimwe kuva imusanzu ujya iwanyu haba taxi genda rimwe Ukuvuga ngo kera nyine nyibwo muri biza 2011 cyangwa se 2010 urumva ubwo taxi kandebe ko bigoye yagendaga mu gitondo kare mu gitondo kare kandi gutwara bicyura abandi mugoro kare mu gitondo ikagenda ikagerayo ikongera kugenda saa 7 urumva byari bigoye ariko ewa ari gukira tengamaye no mu bibi bimeze neza cyane nta kibazo yego umeze neza ndakomeye kurugendo TV mumeze neza turashimye tumeze fresh ibintu biracamo cyane amahoro ibirayo byaragabonse ndi kurya neza nk'ijuta yego uru ni ubantu nabonye bagira umutima ukomeye cyangwa se bagize umutima ukomeye babashe kwihanganira ama challenges ajya atandukanye bahuye nayo winjira muri uyu mwuga ndabyuka akoreraga the choice akoze ibiganiro ugira nko muri bitanu baragutuka ngira ngo nzonya gufata mikoro arewe Warwaye depression akamara ibyumweru bibiri mu rugo ryanyu ntiyakoze indese ni mukuru wanjye oh yes uramuzi na bari yigize singombwa ko muvuga ndamutarutse cyambere tuvuga umuntu agira ku haje cyangwa se kuvuga ngo sincike intege wa mugani yagoye niba bavuze ngo bacike intege utagira eze bari barantuka icyambere nari nje ndi muto kandi ngomba kwihangana ibyo mpora nabyo byose umva niba narakundaga ikintu mvuga ngiye kuri itangazamakuru mbifitemo passion hariyo nari mvuyemo nize kandi nzi neza ntagiye gukora kandi byiza binubashwe mu Rwanda kuko biba bikoze akenshi iyo ugeze ahantu barakubaha cyangwa se ukabivuga ariko wabonye aho bikorera nyine wabonye akazi biragoye kuba warize muri wara ukabura akazi mu bintu wakoze by'ubuganga cyangwa by'ubuvuzi byo cyane n'ubuzima kubona narabijemo rero kuba umuntu yararantuka ifitutse ibyo byose bijye bitandukanye nagomba gukomera nyine atari ukuntu gisa nagomba gukomera atari ukuntu gisa ibi byenda cyambaye ngo acyuro nyinyarube ruramaze urumva ariko nyine icya mbere navuga ngashimira umutipe yitwa Alberte ni wambwiye ati nyine uzahura nabyo umukuru wanjye muri ibi ngibi niwe nabwiraga nti eh wano uyu munsi kubantutse agahita ambwira uwo muntu ati nayo yamaze ibyumweru bibiri avuye ku isango arwara depression y'ibyumweru bibiri kuko baramutukaga bagahiza n'ibintu by'amoko urumva bikamubabaza cyane aravuga ati rero ndavuga nti bazantuka ariko iwana cyari icyumweru kimwe bya bibiri bya bitatu ngomba kubikora kandi nkazikora nkazi bakubita uyu niho kubakubita buponda ati kubata untuka ngukubita inkuru untuka nguhinde untuka nguhinde ugera gukarambirwa gutuka kandi akenshi ubundi abantu bakora kuri ibintu bya YouTube ubwo ndavuga we nka bapeti bazaza vuba ndavuga abahanzi abantu babatuka si abantu bashya ni abantu muziranye abantu nyine abantu bakuzi baba barakeye wa mugani wa rwema n'ukunda kubivuga bakiri ama email menshi kugira ngo bagutuke baguca intege burya nta muntu tuvuge si ese umuntu azava virusi cyangwa ikibunga ze kuntu katanze oya ese janvier umuntu wiwacu aho ngaho mu cyaro burera azaza gutuka atakuze mupfikise aravuga ngo ya tuvuga urugero ngo n'inyinyambi n'umutwe mubi n'ubwanwa bwe n'umusatsi mubi ibyara bimenyere kuko n'umundi iwa basanzwe ngo ni rusizi cyangwa se nyamasheke aho ndafira hari abantu bameze gutya ko hari bisatsi biba bitagomba kujya imbere ya kamera cyangwa ibyanwa cyangwa ibyanwa eh ubusa ubu ngubu urusha ibisatsi bibi asake kuberwa yivura gute imbere ya kamera se eh ndushye ibyanwa bibi banavuye ubusa ko yirwe yivura gute imbere ya kamera ahubwo ni myumvire ikennye societe yacu irakennye societe nyarwanda societe nyarwanda cyafite urugenzo runini rwo guhindura imyumvire imwe n'imwe kumva ko ngo akenshi ibyo bikunda kuba umuntu agiye muri iki kintu nibandi cyangwa se gurutya na gurutya umuntu ufite umusatsi nibandi ubuse minisitiri w'intebe wa Tobago na Tribago ahantu uzavukiye ni he Rihanna yavukiye bahita ngo iki muri kara muri iyo kuvuga ngo Caribe Caribbean Island ni ibirwa nyine ko birimo ibihugu byo bihugu gihugu cyitwa Trinidad and Tobago ya cyangwa se ura minisitiri w'intebe waje mu Rwanda afite dread ari kumwe na president His Excellency Paul Kagame muri Jamaica uwibeshye mu Rwanda kugera na gitifu ubwo inyogosho nk'iyanjye cyangwa se ugashira ubwo ari nk'ubwanjye ndakubwiza ukuri abaturage bakwikurira mu biro
kora ko nyine ndavuze amaturage bakukurira mu biro singombwa ko nyine byagira ibukuru ahubwo bubwaho bahita baza bagusohora nabi n'umvu nyine turacyafite byinshi byo kwiga umuco wacu turacyafite byinshi byo guhindura anosete yacu kumva ko abantu bameze gutya si bo bakwiye kugirwa gutya nyine hari cyo hari byinshi dukwiye gukosora kumva ko hari umuntu ukunze kubivuga cyane ninde ukunda kubivuga ndabivuze buretse aha ni ikiganiro Kayumba Darina yakoze ni Kayumba Darina avuga ngo physical appearance cyangwa se ubwo muri biology cyangwa se biologically icyo bita phenotype kugaragara inyuma siko umutwe wo kubutekereza urabona uyu president wa Guinea Conakry tukavuga ngo uyu wakoze kudeta muri Burkina Faso muhuye wavuga uti uriya w'igisore uraho Traore eh Traore w'igisore uramuhuye wavuga uti siyo yaba president gute ariko turi kumukunda kuvuga ati uyu nguyu niwe Mandela mushya bakavuga ati uyu nguyu niwe Thomas Sankara mushya ibitekerezo bye bihabanye nuko agaragara inyuma nk'ikintu cy'ikibounsa cy'ikibyiga uvuga ngo twakwe kwirinda cyangwa se kurwanya kuvuga ngo kubona umuntu phenotype y'umuntu cyangwa se physical appearance siko mu bwonko bwe bumeze kuko tubigenda ibyo ngibyo nakwigendera Joe Habineza ntabwo yabaye ministeri wacu abamuriki ahoranaga kwa afura bibona ntabwo yarabaye ministeri urukumva His Excellency Paul Kagame umuntu yava mu buhunzi ngaze atuyobore akenshi abantu bumva ko tuvuge RPA bakiri baraminishijwe ibintu byamamaye amateka yacu tugomba kuvuga ntitukayahunge hari abantu bumva batindi gutese umuntu yaza akatuyobora yaragiye mu mashamba no iyo ni imyumvire nyine Already RPF perezida na leta cyangwa abanyarwanda dukunda yadushyizemo ariko abanyarwanda kubera kenshi navuga ngo education menshi ntibariga bitangiye kuza vuba nibwo abantu benshi batangiye kwiga mbere ntibiga gake umuntu yasozaga primaire mwaka gatandatu akumva ko nyine yasoje kwiga uko ahitaga aba nk'umwarimu muri primaire ariko ubu ngubu nyine bizagenda bihinduka kuzagenda dusobanukirwa ko physical appearance y'umuntu phenotype y'umuntu atari imitekerereze y'umuntu cyangwa nk'ufite inzara cyangwa bigoye kubona icyo kurya ese sinari nyifite waravugaga nk'umuntu numwe ukurenda guhera ayo we naravugaga umva biragoye ariko nawe urabizi wakuba ukoze ibintu byinshi ku munsi icyo gihe njye ndumukozi ndumukozi ndakora cyane kuko njyama akenshi njyewe ubu ntekereza nijoro nsinzira nk'ubu turi kumwe simba ngende gutekereza kenshi like gutekereza ku bizabije ku manywa simba itekereza nijoro ndabitekereza ejo nkabikora ariko nk'umuntu wari ubonye akazi bwa mbere urumva kubona akazi bwa mbere kwari wenda ghetto gushaka ibindi byose urumva ntiwarabona sinari ndabonera basic needs zose icyarimwe noko cyane igisubizo arega bije ndabiza nubona ko umutwa w'umupasava no wahindutse se eh eh ndakubwira ngo urabona gutya ntiye urabona nk'uyu muhanga wanjye eh ya ubwo mbivuga kugera bishimi babandi batukana eh mbaca kubashimisha dushaka kuzabura nko mu minsi iri imbere wasanga nabaye nka Papinda Hero Valencia cyangwa se nabaye nka Lorenzo akantu washyizemo ariko biterwa kenshi nuko wiyumva nabo yarafunze ariko impamvu ari abafunga aba ni ku ruhande ariko iyi nyinya bundi bari uburwayi nubwo ngo inyinya yaguka bari uburwayi nubwo ngo hari inyinya ziba ziri uko ziremye no tuvuge ngo ifite par exemple ngo milimetero imwe ikazahora ari milimetero ariko igende yaguka bari uburwayi iyo bane yaguka azuko mbivuze ryarakutse ko wagira ntiwumva aho ngaho rero akantu gashobora kuboneka bishyiramo ariko bishobora kudahinduka bitewe na vipasi naciyemo cyangwa se nuko nabayeho avuga ngo sinabikora mbamiciye hejuru ndabyumva yego wagiye twigire muri show business yacu ejo bundi yago agira gutya ajya kuri space arimo gusobanura ibigiye bitandukanye cyane cyane ko byari mu buryo wo promoting igitaramo afite ku itariki 22 nicyo kumurika album ye ya mbere yise Suwejo ni urugendo amazemo umwaka mu mwuga w'umuziki muri rusange kugira ngo amurikire abanyarwanda uwo mwaka bamweretse urukundo agira icyo abereka muri rusange muri space bamaje ibyo bitandukanye bamaza ku mukobwa bivugwa yuko yateye inda ndetse ageza naho agaragaza ko ibyo bintu byose byagiye bikorwa
n'abantu bari bagamije kumwangisha abantu n'amenshuye ni ngo aba DJ ngo mu DJ ngo ugiye ubeshya ka fite ngo foundation ifasha abantu ngo kandi byukuri ngo kongokamureza amafaranga ngo yihora mu tubari n'indi gi bitandukanye n'umwe bari bakuriye iyo campaign kugira ngo arwanye yagomere rusange abumvira hafi bumvishe DJ Brianne kandi byari maze n'igihe bivuga yuko barafitanye ibibazo hagati ya bombi hagati ya Brianne ndetse na yagomere rusange ikibazo cyayo na Brianne giteye gute mbere ko twinjira muri kuri Brenda ufite amakuru menshi cyane dore ko mwana banye hafi musanze twabanye hafi cyangwa narinza aho atuye hafi musanze ntago twabanye ahubwo narinza atuye okay iki kibazo njye nategereje umunsi ibi bizaberaho kuri njyewe ni igihe cyiza cyago cyo kubigaragaza kuko kuvugwa kuri we bizatuma kuri album launch ye tariki 2022 Ukuboza bimwaka turimo abantu bazitabira so kuri we ni igihe cyiza cyo gutangaza amakuru nubwo atari meza DJ Brianne harya Brenda turamuzo nyuma kamere kuri ibingi bisasa yego kuvuga ngo ibingi bya DJ Brianne murabizi DJ Brianne akenshi akunda gukora ibiganiro kuri Isimbi yego agakora kuri Fred rimwe na rimwe yego agakora kwa Yago yego ubwo nsaho aho ntoke kariho henshi na ire no kwa MIE no kwa bakitiye ngo na bakitiye ajya gamuzana hanyuma kubera ikibazo cy'amafaranga bo baza gutandukana ntabwo kuvuga ngo izo nizo cyane yakoragaho ariko mbere na mbere abantu benshi bari bamuzi kuri Yago no kwa Sabe yego hanyuma biza guhagarara abantu bakibaza bati ibintu byagenze gute kugira ngo DJ Brianne kutakimubona kuko baramwishyuzaga kuko bati Brianne yagiye yego kuko bamwishyuzaga yaka yego bamwishyuza yaka bati yaka yagiye bimeze bite ibintu byagiye biba kandi bitandukanye kuri Brianne impamvu ne ebyiri zingenze kandi zikomeye ariko zose ziganisha ku busambanyi cyangwa se kukwishimisha impamvu ya mbere ni ingiyi urabona nk'ubu umunyamakuru nshobora kuza kubaza nti kuri 525 TV Rwanda cyako hari umuhanzi umpera kaganiro kuko ku rugendo mbona ko nshobora kuzana umuhanzi wacu ntagere views mu rugero bitewe na audience yacu nkavuga nti rero audience yacu si y'abahanzi ubwo umuhanzi yankubise nka 50,000 nazikenyereho ubwa mbere namaze kuzirya agasama cyarayepfo nagatamiye yatakubwira nti rero jamvire kuri inshuti yanjye ko dusanzwe dukorana ko ntumira tugasesengura tukavuga utuntu waretse umuhanzi nkamuzani wawe ntinda nagura na kabyeri ni umwana wanjye bayankubise ndatuvuga agacumi si bugese nkandi nyine kugira ngo mbone uko ndye habati nka ya miti ariko twahagamira tugasangira byeri tugataha ubwo nkunda gukoresha byo ruka benshi niyo akunda gukoresha niyo jambo bakoresha ngenda zinywa nge sinywa byeri nkwa rikeri urumva ibyuma rikeri zitandukanye n'ibyuma iyo niya myumvire ikiri ikibazo noneho izakura hanyuma DJ Brianne abikora inshuro zitandukanye ya approaching ya guti fasha uyu muntu tuvuge nk'umu DJ runaka amwe bigire aze umunkirireho aho hantu rwose ndamushaka yego urumva hanyuma byagenda gutyo byamara kugenda gutyo yago urumva niba atari rwa service DJ Brianne yashaka cyo zitandukanye tero yego bitewe nuko wenda bona kuvuga ati umuntu sazwi nimuza ni wanye ni views ibihumbi bibiri cyangwa se igihumbi birangiye cyane yanjye bisubiza inyuma yego cyangwa se nta kintu ndunguka ariko DJ Brianne arunguka iki kintu n'uwo mwana arunguka ikintu ko yazi iwanjye ariko nta kintu ndungutse iki kintu cya mbere kigira gute kibabaza nde DJ Brianne arangije abwira yagati njyewe nanjye nta biganiro nzongera kuguha urumva yago nawe nk'umuntu abona agacura nawe yarageze iyo yarakunzwe aravuga ati n'ubundi igiti kimwe si cyo gikuza ishyamba yego urakumva nyuma yuko igiti kimwe kidakuza ishyamba umubano wabo urumva wari utandukanye yego izo ngero ndazitangana urugero rumwe neta ntanga kuri super manager na Sabe murabyibuka nabwo umubano wese upfa aho umwe yavugaga undi nabi ubwo rero na Sabe nanuza na Brianne na Yago umubano wawo aho ngaho watangiye kwangirika ariko mu buryo butageze gute uteruye cyane ubwo ndabaha impamvu ebyiri bo baraza kwikuramo impamvu ikomeye cyane iremereye kuruta izindi zose yego urumva nyuma y'ibyo ngibyo DJ Brianne hariya ryari izina aracyaryemera gateka se aya DJ cyarindi
ryanyira gitarira kina yitwa yakinaga yitwa nde muri seburi koko Steria. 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 Yaje gushaka abakobwa ngo kuko bitewe n'amajwi mwagiye mwumva cyane burya yagomba barangasuka gusenya iyo ugeze ku rwego kuvuga ngo trisama banicu banicu barabizi cyangwa se biki nanjye nkoresheje ijambo ryanduye ariko kandi vuga ko n'undi ryarumviswe ubugeze ku rwego rwo hejuru mu bijyanye n'iki no gutera akabariro DJ Brian nubwo ngo we kuri amakuru ko nyafinya afite kabari ugatera abantu bubatse no busambanye okay sawa urumva iyo mico arayizi kuri yago DJ Brian uko nyina avunagura DJ Brian ategura operasiyo ngo yo kugira gute byo gushyirishamo yago yo kumutega umukobwa umukobwa kazajya kwa yago bakaryamana bamara kuryamana umukobwa gatega iki telefone yago agafata video yaga ari kugira gute ari kwihaka byise mvugira ngo akabyise akwibyiza ubura nuko rero urumva nje brada mwemera amadorari 500 ko yarashoye inyungu ikava he ari muri gahunda ngo yago yavuga ngo yo kumuzimya no kwihorera Brian yabanje gutegura ngumushinga ngo akanuka ngo ndi kuvuga abantu bakibuka ngo mu numushinga wo kuzimya yago no kwihorera nyine ukatigeza mubanira yamuhabiga ibiganiro we yamuzanira abantu ngaba hosting yakabyanga ukaba umujinya mubi ategura operasi bivuga ko ngo ateguye operasiyo sine kwa non simusiga hanyuma aho umukobwa amadorari 200 ambwira ko video nayizana turasa isigaye Aya zamuha kwa 200 yagatike ka makeup no kumva ko nyine kirakagi hari koko kiraka confirm akirakagi hari agahindura ga parfait kugira ngo na arabashe kuresha yago nibahure agazavuga ati aha ni sawa cyane vraiment c'est bon banyimenya makandi ninzara nuko hanyuma rero wa mukobwa yahise ajya kwa yago nyine koko yago yinyo nk'umuntu utari n'ingwaga mubi nkuko bivugwa cyangwa se nkuko ngo byagenze na warenyegeza yagiye kwa yago agiye gutora zane keze kwa yago amwikundisha koko yago nabona icyana kiragifurumye neza wa mugani wa yaka ni muzuri sana aho na cyasari kiri kubura no turi gusari si abona uno muntu ari kumusora nyina agiye gusari ukabona yasara koko ukabona koko nyine yasara pe akibonye navuga ati cyana cyatorazana neza kandi ba nta muntu ugitorazana ahagaze ikindi akabona ni cyana giteye neza ukuntu mvugira ngo neza mbese ukuntu ugitorazana ahagaze hanyuma rero urumva yago arenyegeza mu kwenyegeza telefone y'umukobwa yari iriho koko ifata iyo video ariko yago nk'inararibonye muri cyagikorwa burya ngo harabagabo b'intararibonye abagabo bataru tugabo buraya ngo ni umugabo kuri ewan ngo hari ahantu rwose ni umugabo pe acuranga nk'indirimbo z'inkongoma buraya ngo ni umugabo ahantu hatatu indirimbo z'inkongoma ni barabyina bakabyina bakabyo muzi cyuko ryo kumva ugiye kurangira ugahita ubona ngo karanga foto akaba tangiye bundi busaza ikotite wangu kwa yago ariko umukobwa yibwira ngo birarangiye kandi aribwo bitangiye kumbe agiye kuzama ikintu gitero umukobwa aravuga ati aho kugira umuntu uzi gutera akabyiza inkuru nguyu mwikura ko barudumbi 300 dusigaye ndakarindwa mubi nabivuga urumva ubwo DJ Brian aho yicaye azi ko rwose raporo mukanya nayo mugezeho iyo video akayikoresha ashaka mbiye mutumye gahuga raporo video yo kuzana ubwambure bwanyarwaya urumva umukobwa aravuga ati ni ukuri ko imana yazana nteye nkabiri cyuye amasaha ya aye abantu muri ahangaha niba ukora ayangaya mwabagabo ariyo bya binini bangwa byitwa ngo iki bya binini ntabwo nabyamamaza iyi ntabwo byamamaza iyi ngo hari ibyo banywa ngo hari n'ibindi biva muri Congo ngo byagafu biriya ngo biriya niyo waba ubinywa urumva ntiwageza ku masaha ya Grand Frere ufate abagwe
umukobwa basoje bamaze gukira igitumuduri ko akaza ku muduri buzanye ariko nubakira igitumuduri namubonye ari kunywa itabi uri ucuranguza gisupuse mu video yaje yanze kamivuga nabonye ari kunywa itabi ndakibaza ngo byagenze gute nabonye kwa kazunguka boss ari kuritumura mu muhanda mbo aravuga tuzi n'ikindi ngo uravuye mu kadushe nyine ati barya teka tonga kuyamane kuyamenyekana ipfa Vamos fazer agora? Já devo chamar. É. Até hoje a tunga. Tem uma operação. Até hoje a tunga. É. Até só tunga não ande. Vou te dar uma marquinha mais chuchu outro fogão. Vou ficar até saturar. Até tirar chá. Até rolar. Até o couro venha de zaga. Até se eu ninge. Até como tem água como na América se a gente não vê nem a gente. É. Vou ficar até hoje a casa do água cora. É. Até se ainda o tunga. Até nem deixa brilhar. Ah, nice negro. Umukobwa atazi yari kodingaga ibyo umukobwa amubwira kumva yohereza amajwi kwande kwa DJ Brian ati burya nyuma y'uko bigenze kuriya wateguye umugambi wo kunyica gutya muri icyo gihe burya eminyawe mu rutonde yago yasohoye eminyawe Jihad na Big Money eminyawe na Jihad baje nyuma Uko Big Man akenshi Big Man inshuti yanjye nakunda gukora ibiganiro kenshi kuri yago kuva kera we. Eh. Uko uko bafitanye beef kuva kera. Eh oya se. Asi byavuba. Ukumva ati nese na wiyongereye kuri wa muntu. Je Brian arakamesa. Uvuga ngo umukobwa kiraka kiramunaniye kubera uburyohe n'umunyunyusi yakuyemo bya bintu amenye ibanga. Ngo wasanga yago yarakomeje kumwenyengeza ni tubizi. Ntabwo tubizi nta kibende. Sasa ibintu byabereye sasa noneho kugira ngo yagona Brian biyunga aho ngo bariyunze. DJ Brian aza kugaruka ari ikiganiro kimwe yakoze bajye kureba nyuma yegeru na cyari gishize kinini adakora kwa yago azagaruka kore cyari ikiganiro kimwe. Byabereye mu kabare. Shaka ko amaza kabereye hari ya Catresa wa diyajemo. Yego. Ntukavuge di. Hari ahindi gafite piscine. Hano zakimurura. Aga nikimurura. Ne niko. Gafite piscine hano wari uyo nawe nkubona. Eh. Njya muri tres. Ntagezeyo. Ah, karaka. Uko nubishye bavuze ngo barabahinzoga. Ntawe dinge ndo mugaba shandi. Urigurira shaka. Akubwirira nange yongaga nayiguriraka. Urumva? Niho bagiye kwiyungira barasangira. Brian afata byeri nkuko ayinywa, yagwa afata juice. Bari yunga umva ko byose birangiye. Ubwo DJ Brian ari kwerekaya ngo ko bagize gute? Biyunze yego wagiye kumeza umubano wawo eh ariko mu byukuri si ukwiyunga ni kwa kuruma baho ni kureka ko nkwiyunze nkwiyunzeho ariko nzategura no igitero simusiga gita kikugarika yago nibwo atangiye kubabwira ukuntu abwira ba DJ Brian ukuntu hari undi mu DJ mukuru wakoreye muri Uganda akabana babutera Knowless aho mudije akaba ari umudije ukomeye impamvu ndamuvuga ino ndamukunda n'umubyeyi nubaha kubera ukuntu yakoze njye nkunda umuntu wakoze cyane kandi umuntu utunze umuryango buryo ufite abana ntukamuvuge muri ibintu kuko abana bashobora kuza bakabyumva ugasanga urababaje cyangwa se uramukomerekeje ubwo mudije baramwumva yagatangira kwiyemera kuri ba DJ Brian bababwira kuko yarazwe ubushuti bwagarutse no kuzindi inshuti ze za hafi ati burya uri amadeje nubwo uri amukinyi yajyagayo ati buriya nange njya nkina eh ati nigererayo eh ati yakinaga mu kibuga akanakina nangaha ati ariko ngiye noneho burya kugitanda ndakina ntibagarure imbanzamo kawe nange usiga agateka terakashaka wewe honzi wowe ukuvita baguye wowe aka kanyu utanye ugafata wajya kurureya muntu atoza amashoti ntera atuzi ko naba DJ Toxic batamugeraho kandi arabakire ngaho mu DJ Toxic nuko ari mu bakire dufite muri showbiz naba David Bayingana ba Mike Karangwa ba Maruno bari mu bakire dufite nyine muri showbiz yacu naba Philipita eh bakubaga eh ari muzajyo heraho eh nta kibazo nabivugaga mu magarade wa kintu eh ugera kuri boss wa urumva ati nabari ubwabo ntibapfa kumugeraho none wowe nyaka yanyama yo kugisozi umugeraho ngo iranyamirirwa mubi
Kuri angira yo ani bagarure. Ngo yumutse. Ngo nta mavuta. Nabonye witwa Simon cyo ndabona papa zavaruka. Simon ni rupasa bujo bundi yaramutse. Wone witwa Manu. Mwana Manu di bategwe umugambi wo kumoka. Bagafata amadederi ku. Kandi bari bari inyama. Simon ndagusuhuje. Urumva? Na. Hanyuma. Ngeze ndiye ndamaje aririmbye ngo ndimbize ubwenge ndimbwire ndasebuja ndimbwize igyinshi igenda amanwa nijoro ndimbwi bashya kumoka nkuko bashya kuvuga urimbwa hanyuma uzi kwitegereza ubyumve neza cyane utega amatwi yakuru gushure wumva ukuntu umugambi ari ukomeye tacyabara ati kugira nyabese sama ka video cyangwa audio igaragaza umuntu muriho umubyeyi nakunze gutsinda kuko sinamuvuga ni umubyeyi uryo uje ubaha Claude yaravuze ngo uje imbyiro ariko ari amantu za ntuka yavuge kandi nta musazo usara niyo wasara ari ku mama uramutinya yago nawe rwose urumva niba byaragenze ute niba ari ibihe bibazo naho ko yizera ibyo bamubwiye ndakumutura gutuma nti niba koko kuzikwenyegeza Janvier uzana na video uzanyira ku muri kwa nawe ku ndu mupfapfa nurutuko kagenda ukajya muri wajo ukayizana pionika buryo ibanga ryakuvuye ntabwo bari rikiri ibanga ntagenda nkabyereka ba big man na ba Chris abgane mero kuno ka Janvier kazi kubikora ndina bayemi nabibereka njye gose ntuzambitse bagashwita ubwo bwagura bwemera ndee banga nabika na mabanga biri hari iryanje kuko buri wese agira uruhande rwe rubi urwo ruhande rubi rwanjye sinshobora kurugaragaza rwe banga ryanjye rukumva icya kabiri ni ibanga rya famiye yanjye ariko wancuti yanjye aho zambitse baguzi ko ryanjye n'igitumuntu nzabivuga pe cyane kuvuga nta mutima mu mfite kuko kuri mwagasobye mwizihiwe ariko sha Janvi kaze ko burya cha Derek Hari yo kamera mani yitwa we? Yitwa Franco. Ati uzuko cha Franco? Eh. Urya. Tikinisha. Aragakasa ariko ntagakati jambo. Mbonye ukana poza aho nga. Hanyuma yifata. Eh, urumva ba chifa. So. Yago aragenda we na wa mu DJ. Akaba numuye musi. Bacha muruko. Yago aravuga ati ni mutega video ashobora kumfata kuko nani numurara. Burya nta muntu wageze muri mihanda ukina. Pe. Bana telefone yawe ariko ndinza banakumenye njye n'umuzekare. Aravuga atanga baramfata. Aho ikintu kiri bworohe na amajwi. Mungu atabagwe akanda record. Audio yari igizwe n'iminota 45. Aya nawe urabasoya bari umuntu. Kandi ubwira kabambwa mubi. Uri damaze kujya ku munsi waje gukora amadorari 300 byamuyobye kwihangana akavuga ati njya kugera nyarye aho kugera nyarye namene ibanga ese akora mu 2023 gute kandi abagore n'abagabo bati ngo zabo ntasegera amenyaka n'umugore wanjye kaba kabaye okay njye nago nyafata umunaniro mba nirira ngo n'umukazi wo mukazi akaba uri ibyo bintu simbihagazeho nuko tuzo nkuru nuko tuzumva kuko ntaratugira tureke kumubika urusyo oya yago tureke ubura icyo tuvuga yago tureke kumubika urusyo rwo kabizi cyane uko twe ntaratugira spesa ariko yabyemeye tarega ndu umusore kandi abasha kugira kubasha sha oya bitsindagire kubasha kubasha bivugira hanga mu matamata icyo gihango yo ntago sha yacamo neza sha ajya ngo kwirukanya ngo shi ngora ngo sinshura kuvuga ko isamake muri bwa bundi buryo bwa i ngirishwa intuza y'ubugari aya intuza y'ubugari ifirishwe byagorana ushobora guhangagira mu rwanda nta ushobora kugira ibyo mvuze wakumva ina ugusa hanyuma rero yago bafashe ya audio iminota 23 n'amasegonda 24 Ikigushimisha ikikuba ni ikintu cyagutangaza mvuga ibi bintu ndi manzi ndabizi ukora subiza ko nange kuba padiri cyane pe cyane ntabyo nzi ibingibi kuba padiri uretse kuza muri mu mujyi wa Rubingi isa nkabigira ibintu byinshi ngina mbimenye ariko zinshuro umunani
babikora mu minota batanze 23 n'amasegonda 28 ajya ko mvuga igikiga mu kinyenduga muvuga 23 cyane 23 ni igikiga njye mvuga igikiga eh naje ari umukiga eh urumva hanyuma rero aho yakubise DJ Brian eh niko ahwi urumva aho yakubise DJ Brian ati ntwansekaga eh ngo simbasha eh ngo sinamugeraho eh Uriya naho hageze ukuntu bigenza nakwemeza ntugira atoza atoza baza babizi singa nsondeka yeye yeye uzanize nange numbe ho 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 bistagame ntumuzane uzaninze nange numbe ho bistagame babo muretse ongirira imbabazi muhe ho bistagame babo muretse bistagame nange singi param param pam pa okay Nuko rero. Ngabaje bumva. Urumva. Urumva zatuwe. Ugo zatuwe. Arya ushobaje bavuye nti hajuwa yewe. Bango. Kuko mugambi w'Imana suwejo. Ikigira ngo baragitsa. Mama dori. Oya, ndiri mboga rimba ngo mama dori. Sinigeze nikoza nimbari. Onda ngora layo madora sore wa mucyaro ri sofani oya yago ntuje turuguzuga nye turu nuko ntajwe iradufite kuri 22 n'ebyiri kancigari nzaba ndiyo ngewe nzaba noneho nza ndoro nzishura ndishura sinzo munyamakuru aya makuru twinjira ubuntu oya nge nzishura nange nzishura yago ndakora ko tujya muri Gen Z ko bari tukishura kandi twinjira ubuntu yago nzishura kanjewe nzaza na matike na 3 Kwaza nuko nzindirimbo yimwe. Nimatike na 3. Eh na swing ndayize. Ari ndi ntuza sha. Tukakarimba wonyumvishaga keza. Uretse kitwa ngo iki? Kurugo kumugore bakita original copy. Original copy. Rema yamaye original copy. Yo ama original copy. Yamaye. Urumva so? Yago abakozi akoye igikorwa cy'ubupfapfa koko ya audio yahereza DJ Brian. DJ Brian ati mbo. Siko twabigezeho aho DJ Brian aho ngaho yumvaga ko atari we umutega ashaka wanyawe kugira gute wo guserebeka yago amajwi yakubita ne King Pazo ukumva ati King Pazo akira umva sha atuzi koko kakaze King Pazo muramuzi anyana n'abanega benshi ba mikrojeni ba kaboyi Barafati Kabosi bakadafiki n'abantu benshi sinzi ko ari we yahaye nyine mvuze kafite kuru nini ubwo muramba ngaho harimo abayumvishije noneho King Pazo amajwi ayahumwe nayo yabitse mu kwa kabiri wari uyafite yee nayo nari mfite abanyamakuru benshi Mara bayafite mu kwa kabiri. Natache nagiraga nje. Urukumva? Aya majwi benshi bageze mu kwa kabiri nyuma ya Saint Valentin. Tariki 16 cyangwa tariki 17 ambere batangiye kubona ayo makwa ayo majwi. Yee na nyuma yuko amaze gusohoka inkuru yuko harimo Brenda uturaza no kubigaruka nabyo. Ukanje ayo majwi? Nahawe n'umuntu umwe wa hafi wabo bantu. Urukumva? Nese narikiriye mu DJ. Ndabwira nti I'm sorry. Ndi gushaka ubuzima n'intabisohora nabandi bazabisohora nabandi bazabisohora ndavuga nti umbabarire njye kubisohora ndavuga nti se ubundi nibyo arambira ngo uko ubibonye niko nanjye mbibonye ndavuga nti narayimubwiye pe n'ubwo cyo ntuza ndafite screenshot umbabarire niko namubwiye seriously abana bawe ntutume babona ibintu biri ku ma social media cyangwa se ngo babyumve niko namubwiye arambira ati nanjye urabizi akunda gukina n'abana be kenshi arambwira ati nanjye ndatuma abana banjye batajya gute batabibona urumva wowe ntiyabyemeye nanjye uridisi nabyemera gukunda mwubahaga n'ibindi kuvuga simbihagazeho cyane kuko nibiravugwa nibyo numvise nakuye ahantu arambwira ati rwose abana banjye ndatuma batabireba aya majwi tuba turayabonye yago akimara kubona ayo majwi yahise aboroka DJ Brian asiba nimero ze ntigeze namuhamagara aho niho urwango rukomeye noneho rwageze gute rwatangiriye
kuko mu DJ ari nshuti na Yago urumva yarabaye snitch yarabaye imbwa kuri mu DJ naryamanye nawe unkize hanze ore durimbwa ari DJ brana bayi snitch kuki kuri Yago bifitangira aho ngaho yego biruko dukomeza kubindi tukaza tujya kuri Brenda kuko turabitabiza guhura none aho bifere itangiriye kugira tubuze na Brenda ubwo ndaza kurego nemera amanze ndivuge di yego nitwa Pionic umwana w'abanyabyinshi mbandwa mubi eh nawe se oya pana kuri biriya jese hariya ndakubye ko ndi manze ndabora byemeza hano ngiye kwivamo apana hariya asango he tumugabo ku rugara rw'inkono ku rugamba rw'abagabo ndigishwe biragusa pe ubwo ndagusubisha umuntu asa nk'ikintu akunda ari umuntu ambwiye ngo nsa n'ikirayi cya kindi gisa niko ushatse kuvuga umuntu asa nk'ikintu akunda noneho hari ari umutime asaga n'iki gipangu yakundaga inyama y'intuza abana kujya abana nukugera gute ko ntabyo nzi noneho arangije arambwira ngo umureye mu maso urabona adasa nkacyo Igihugu nyirase isega n'igipipi isega n'igipusi cyavuze amata mama yakundaga ibinyoni kinyahuko nako kinyahuko ibinyoni yewe so kanjye kuri Brenda gato kujya tubihuze byose yego urumva Brenda mbere na mbere yaratuye I Musanze yego aho bita muri mubona inyuma gari ya Musanze umanuka hepfo gato ya controle aho ngaho Brenda hatuye hari umusore babanaga mu nzu murabizi iby'iminsi byaje hari ukuntu boyfriend na girlfriend babana yego uzi ko nabo baranye bibanye imyaka irenga ibiri itatu ajya babyita pyasu pyasu muhiro bisa ure Justin promoter cyabikundaga kubi pyasu pyasu eh hari ngo nzongera terime ubona Fifirox Fifirox tumusuza ari muri Turkiye yagiye muri Turkiye ngo yamuhaye pyasu pyasu akajya azi Kigali yaguye abaga hano hirya Godiar aya Godiar se aka Godiar ibanje kuba hano muri hafi na nira hotel hano hirya yego yego aho eh hanyuma kaza aje kumusura ngo nawe akenyegeze akwenyeza akaryoherwa ariko Brenda yarababeshye kuvanga wabanye n'umugabo inshuro imyaka 5 ngo atagutera inda ngo ntiyarashoboye buretse gato natwe turabahanga muri philosophy tuzi gutekereza mwabagore mwe mudukurikiye ikintu gisenyego kinini sukuba ku rwose gutera akabariro wabana umuntu imyaka 5 adakora amasegonda 5 makomeza mu kabana cyangwa wa muto we birashoboka cyane amasegonda 5 bidahaba cyetse umugabo ari umukire kandi ubabanaga neza gato yabagamo babagamo yagaragaza ko atarabakire gisendakize eh ngendakize uri ngo burya se turenze 10 abiri ya ni macye eh aho kubona ufite ibyarwa cyakoza 40 kandi ko cyo mugore ntege mukare gice ntege mugore wawe so ni stati ni gice uwo mugobwa abonje ko nabona aratwite nkumva Brenda abanya twite simushinja abeshyera Yago uko uretse gato hanye ndabivuga bise no bararyamaga n'abantu babiri uzu gutundu waguteye inda wakigikono zo mwangu wakigiswa nabishinaga munye musekere yego ngo wavanze inzoga nyishinaga munye musekere arega n'urutokirwaho wamenyere gukombora uraruhinye nese no bararyamaga n'abantu babiri wamenye gute kariya guya guteye inda torakoresheje DNA test ariko mwabunye naho mwana umwana naye kandi bakabeshye aho ngaho mwenye nanyina gute nuvuga ngo nyina buretse gato kanga usobanure buretse gato nko kubasirikare bajya muri misiyo kubaganga bajya kuvura kure kumwarimo akavana ikigara akajya kwigisha umwarimo akajya kwigisha nk'inyamagabe amaze amezi atatu umugore ashobora kuryamana n'undi mugabo mugabo akamutera inda akazajya gusura umwarimu nyuma y'ukwezi kuko nyuma y'ukwezi cyangwa nyuma y'ibyumweru bimenya ko utwite akazabeshyira wa mugabo w'umwarimu umugenzi umugabo we kari wawe mugize gute wamuteye inda igihe byakumvikana ariko yavaga kwa yaga agahita ajya mu rugo kandi wagera mu rugo ngo ntuhe umugabo ubeshye ngo hari ibindi uvuye uvuyemo bizo ko umugabo yabikoraga rero kandi yabanzaga kwitawaza yego Brenda ya jambo koresheje nawe rero uvuka kure uzi ko no guseka bintu nagiye kubera ijambo uvuze reka tumusimbuke Brenda wamenye gute ko ari Yago waguteye inda
kandi wararyamanaga n'abagabo babiri umunsi umwe. Aho ngaho yagongeye nkamugira umwere. Brenda namenya ko nakoresha testi tukabona ko yaguye amuteye inda. Nubwo bizagera gute nubwo tuzabyemera. Hanyuma rero sasa ngo akibuke ko abantu baryamanye kandi abantu baryamanye yabuze bivamo iki? None se kangusubize. Aha ngaha turihe? Turi kuri hoteli Tek Kabeza. Kuri hoteli Tek uje ukarya igiti mu kanya. Njya kuhagira igiti cyiza. Yego. Ugahita ujya ihigo muri karitsiye yawe ugahita urya igiti. Ejo ukabyuka warwaye diyari. Wamenya ko wayanduriye he? Nshobora kwimajena. Navuga ni hano kubera isuku ihari ntabwo napfa kuhakura diyari. Igiti uriya cyiza ku isahani y'umweru na seriviyete. Ariko muri karitsiye kubera ukuntu nabonaga ushobora kuba hari isuku nkeya. Ariko ishobora kuba turutse ku muntu wa ahangaha kuri hoteli Tek ni urugero ntitwasebya. Bitewe n'uko wenda nawe yari abirwaye yajya muri mu bwiherero akabikora nabi tuvuga ni urugero sitabivuga mu mazina akaba yakora nko ku isahani yakwisukura nabi akagura nko ku isahani ukabura byanduye ugasanga ubeshyiye hano ushyiramo muri karitsiye. Yego kandi byavuye na Brenda rero nko nkagaye umustari yabonaga nk'umukire ndagomba kuvuga kuko yago ni umukire yari umukire urukumva avuga ati ngo niyo nyimushyiraho umwana wanjye nzamurera neza urumva yatangiye campaign yo kwangisha abandi Jubilian burya ngo ugize kwa kundi ngo ntumusubize agira ngo ntiwariye ngo ugu nawe ntumu agira ngo ntiwariye nawe nyushakashatse ngo kubikora inshuro 25 ku munsi ngo bituma umuntu agira ubuzima bwiza zirankuru bapundi twari kuzikura n'aba venkere zirankuru z'abapundi n'aba teusi n'aba venkere n'aba Daniel Rurema ati inshuro 25 ku munsi ati yubuze himwe ati uwo munsi ubavuye mu minsi yo kugira ari nabonye ngo kwihakabyiza ngo kabari mu kimwe bituma utarwara umutima ariko nibyo shobwo ndawurwaye nabonye banavuga ati bababwiye ibi bigusabye kwikinisha ese mwari muzi n'ibi byiza byabyo uzabigumane ako wa muhungu wabuze azabigumane azabigumane Franco yimuhisha ndabona yimuhisha kuko Franco azajya bigendera yabicyumba yarumba atazajya bigendera mbwira ngo ikinisha aho ngaho rero niba koko Bre ntuza Brianne yatangije campaign uko yagavuga ko umusenya ndakeka n'ubu ngubu yaga ari campaign yatangije gusenya Brianne reason number 1 mwita umuteka buretse impamvu ya mbere bro ninza nkavuga ko ubwo ndavuga kuri Nameless Asabe niba dukunda kubona bafite nda tuvuge ari amagofoni yo gufasha abantu nkavuga Nameless ni gisambo Asabe ni gisambo nshaka kububikira imbehe no kubicira ibyo bubageze bari gukora already nshaka kububikira ubufasha bari gusabira abantu nshaka izina ryabo kuri habika kurigira ribi nshaka ko Nameless na Asabe bitwa ibicibwa agabana kurikiranwa bagafungwa kuko nubushura bujye gute bushukana uvuga ngangaha yago ni nkaho yabashaka gufungisha Brianne no kumwangisha abantu bamuhe intuza inkunga kugera bibi ariko se koko biramutse kuba ari byo abiza ari mugenzi wacu baririmba indirimbo zo guhimbaza Imana bavuga ngo arukundo ngo muha miliyoni gatanga nk'ibihumbi ijana gusa 992 ntitumuvuge uvuga ngaho ngaho zireka atari umugore ntabyo nzi kuvuza umuhanzi wo kuramya no guhimbaza Imana dufite benshi n'abajoshisha imwe bari nabo bahimbaza Imana burya aho rero yago akavuga mu bintu yavugaga ati kuramubona ngo DJ Brian ari kwifotoreza ku bantu ngo biraniye ibiryo ngo abahanga utekereza ko bagwaye nka miliyoni eshatu ngo ugatanga miliyoni ngo zumbi 200 iyo na menshi ninze gutya bivuga gutya bisobanura gutyo yavuze ati bamuha kante y'amafaranga menshi agashora ubusa busa kugira bereke ko hari ikintu yakoze atari ko burya nta kintu aba yakoze atuye ni ukwintu tuvuga urugero reka tugure kuri aka kantu wenda pione tube nk'abantu bakuze nimba Brianne afasha abantu abana 30 bakavana mu muhanda babuze uko bajya mu ishuri ry'ibihumbi 300 by'amanyarwanda akabagira mu ishuri ry'ibihumbi 15 by'amanyarwanda kuvandi kubigikara ntaba mubi akabagira mu ishuri ry'ibihumbi 15 nako ntasa nawe akabagira mu ishuri ry'ibihumbi 15 by'amanyarwanda agabwa miliyoni 5 z'amanyarwanda zo gufasha abo bana babana 30 yavanye mu muhanda akabashaho miliyoni 2
z'amanyarwanda bafite ubuzima bategeze bagira aho ngaho bafite ireme ry'uburezi riri hejuru kuruta uko barameza barongo mu muhanda miliyoni 3 nabe nk'umuntu wafashe umwanya we akawushyira muri byikorwa byo gufasha abo bantu akazikenuza iryo kusa rihe koko bemutse anga nagira gutya nashimira DJ Juliane ufite abantu 30 uhindura iyo buzima niyo bwaba tuvuga urugero niba narambaraga ibirenge nambaye inkweto hari ikintu mfashije nuvuga ngo aha ngaha nashimira DJ Brian kubyo akora aha ngaha kuri yago koko niba ari ibyo DJ Brian yakwisubiraho ikindi hari none bashobora kubifata nk'ishyari akwisubira hati reka ngo ikintu ubone nago cyumva icyo kintu pione ka ngusanze mu cyumba iwanyu uryamye wabuze akazi n'ese ushaka kugirango dushinga gati tuvuga ko yagafite ishyari DJ Brian oya nagaruko nguhaye akazi kuri 5 to 5 TV Rwanda njyewe bosi arambwiye ngo nshaka umukozi turaje duhembe ibihumbi 300 uraryamye mu rugo wihiniye mu nzu ndaje ngo uhaye ibihumbi 100 kugira ngo uzurye ubone akazi urakoze 300 bampaye ngo uhaye ibihumbi 100 ahantu uri utabonaga n'inote y'igihumbi uranyita mu bikugo n'imana ry'200 ku mafaranga ushobora bakugeneye cyane kubera iyihe mpamvu uvuga ngo aho ngaho ubundi hari pourcentage iba ituvuge itanengwa cyane tuvuge uriye 60% ugatanga ka 100% ngo nta kibazo tuvuge uriye wa DJ Brian wa miliyoni 2 agatanga kimwe karyemwe nta kibazo rwose ariko baguhaye 10 ugatanga ugasigana 9 byaba ari bibi none se imwe mwarano ari kwiye ndi kugendera ku magambo uri kuvuga yego ubwo nimba nkugire nabi iryo jano uri butoragura uri hinahe ni mu nzobo zaka reka ngaha twanzura ibintu bibiri kuko yago nta bimenyetso afite angaha uvuga ngo ntitwemere ibyo yatubwiye icyo ni kimwe ahubwo tureme ibyo Brian atubwira akora kuko yago ahantu ntamwemeranye hamwe ahantu ntemeranye nawe yago naho wavuze ngo ngo amafaranga ariza ngo bayamuha akagenda kanwa inzoga zihenze kuko DJ Brian afite akazi mu DJ amwirayo yakoreye hano ahantu icyambere icakaje jumi n'abanya kudije bano ba Filipita mu kabare ntavuga bari kuba ama miliyoni bari kuba ame nawo ariya niyo banywera iki turi muri show business ashimo muri show business turimo mutu bari bakoramo babemera no kuba ikindi show business turimo ushaka inzoga wapfa wabona izo ubuntu wazi nkwa buri kanya zikanakwica koroshye oni nimba yago yaramenye ko yaramaze igihe abizi neza yuko ibyo Brian akora ari ukwesikora abantu yagize mu ruhare ko yakomeza kuri iyo platform yo gukomeza kwesikora abantu abibira amafaranga we yavuga ko avuga ko abimenye nyuma we nyuma yo kubageranya bifu yatangiye gukora umwinjira mu maneka kandi batise murabona abamuha amafaranga kuko hari n'umuntu wo muri Amerika wabimubwiye nyine akinjira abantu bose akagenda babaza ati ese koko ngo ufashe murabubona ariko nakubwiye ngo this is the good time kuri nyarwaya the right time kuri yarwaya yo gutangaza ibingire alright uko gucya turi kumuvuga ejo rahitaza ibindi ejo ibindi ejo ibindi paka rubome giye ku ubushe ko kuri space yasabye imbabazi Anita Pendo yagomba kuzisaba ahubwo se amusabye izi cyane Anita Pendo yavuze ati ngiyewe Anita Pendo nabyi yambabarire ku byamajwi ya mwitiriwe mbabarire rekatanye naye se simbizo yamwitiriwe niko yavuze aramajwi se naye ayasabira imbabazi yewe Ahose ko yabayivuyemo kabiri mwoka byara. Space. Kandi ngendara mubabariye. Aho ngaho kuri njewe imbabazi yasabye Anita Pendo si aho ngaho si impazi niza musabye si imbabazi yazimusabiye sinari nzi ko biri hari ibyo ngaho urumva ariko nje kuri nje ije na kwijana nemeze. Pendo baho ko ibyo uvuze. Ntago Anita Pendo kuri njewe yaryamana yago mwene muzenda bivuze. All right. Chanti bishoboka yego n'uwo pionika na kadibisha ariwe kadibi ndi pionika na kadibi pionika na Zari Hassan aya ati mujye mubeshya ba amubwi icyo cyo dakigaramye ziracyari ko koko yego inkizi kiri kiganire ku musozo izo kugisozo yago amenshininze donc aci mu marenga Brian ari yumvishe nabandi bagiye batandukanye baramwumvishe kandi tuzi ko Brian ari umutari fana nagiye kuba intambara yeruye muri show biza gatye yago ndetse na Brian kuri njye intambara yoroshye cyane ni intambara yoroshye kuko umu DJ ntavuze izina kuko sinarishyira hanze wo uvuze sinzi niba ari we ingenzi DJ Brian yakoreye biriya bintu arakomeye
ni nkaho yishyizeho urusyo kuri njye ikintu cy'amere muri showbiz uburyo ushobora kurya amafaranga ukabona ni menshi ubu ngubu ndere nyuma y'imyaka 10 cyangwa 5 ukazicuza ikintu wakoze cyangwa se ukoze wakoze uvuga ngo ushobora gushimishwa n'ibyo uri kurya akanya nyuma y'igihe runaka ukazababara kuko wahemukiye umubyeyi wahemukiye umuntu abantu bakunda umuntu ufite abana kandi buriya revenge revenge ni repetition cyagwe mukira umwana wa kazampimukira nanjye uwanjye akazagurutse gutyo nguvuga ngo anga DJ Brian yarahemutse niba intambara iroshye cyane yoroshye gute DJ Brian nta platform afite avugira ibintu ahandi wabandi arega shora kujyana bifu na yagona na nako nasabena nta bakama platform nawe ukavuga uti sibundi ndamara interview gute ko ashira hanze bazimuhaga nje umuntu ubwo ntazankira hanze akabigicibwa ni benshi babaye bicibwa anga turabazi mugiye yagowe afite yago TV show azakomeza gutukira cyangwa se kuvuga nabi wo DJ Brian kandi kindi mpamvu sera space ya Godfather na yago nabona giteguye bivuze ko yagafite amaboko menshi kurusha DJ Brian bivuze ko mu ntambara yabo uwahomberamo cyane yaba arinde DJ Brian yago yakoze ikosa rimwe muri space yego ikosa ryo gusaba imbabazi Anita Pendo ni ikosa rikomeye uramubwiye abantu benshi ndimo nanjye singombwa ko tumuzamo ibintu by'amafuti wakwiye kumureka nubwo ngo navuze kuri Tijara Kabenderano hariya ni ikosa yakoze kirane umutego bamuteze yagomba kubireka Godfather yakimubaza akagisimbuka Godfather akunda ajyamanura abantu yarakaraka mu manura rya ni ikosa yago yakoze rikomeye ishobora no kuzatuma Anita Pendo atemusinga igitaramo cye kandi ikosa rikomeye alright okay onika ngushimire ku mwanya wawe numva nta jambo muniga numva nta jambo muniga tari ni ganasi ngaini kanumve akose ko bambwiye ngo karakavuga kugisozi ngo kajya kakunyura nibyo koko niba nashaka kuvuga mbwira ngo cyangwa yanso usoze oya ariko wakari iki uko waje ugisambusa ni mukuzamenye ko nakari ngo burya ngo burya nga benshi ngo baraziri iki yabe mu benshi sindi ijambo ryanjye narisoje yego ngushimire ku mwanya wawe Onika nanjye kagushimire ibyo navuze nibyo numvise cyangwa se navuze ubona bangamiye azambabarire kandi ntazumve ko nabikuye kumushiha nanjye ngo ndi muri operation zo kuzimwe muri umwe muri bo mwese mudusha hite n'amafaranga ndakuzimya guteza udusha byose yego nanjye ndikubisabira imana ngo imwe nka yo mufite niyo hite nubwo bizaba yego alhamdulillah yalla imana ni byose